mbanze mbabwire nti nta muntu uhohotera umuntu bitazagira ingaruka nta muntu uzafata umuntu amufunge yibwira ko we atazafungwa Nagasani Emmanuel wafunze wari umukuru wa polisi nawe ari kumurinda ubu ngubu nawe arimo kubyumva neza bakomeza guhohotera abantu uwo mutso uzatera imbere numara gutera imbere nabo bazahohoterwa kandi bihereho bihohotere n'abandi bazabahohotere bizototere mu bana babo mu buzukuru zawo ubuvivi n'ubuvivure usanga u Rwanda mu karere k'ibiyaga bigari muri Afrika no ku isi hose nibo bantu ba mbere bahohoterwa bazajya mu bitangazamakuru aho kubona ibihembo byo gukora neza bajye babona raporo mpuzamahanga zo kugira nabi iwanjye mu rugo irangize bukeye mu gatondo barakomanga turakingura twaturimo dutegura abana bari bujye ishuri mu gatondo hanyuma tubakinguriye banyereka urupapuro ngo ni mandadare yo kumfata banyikunjyane kandi mandadare itwara umuntu mu rukiko ariko biratangaze baranjyanye kandi amapingo abana banje babireba first reader bireba ibyo byose no guhohotera uburenganzira bwa kiremwa muntu batambwiye icyo bandega baranjyana ku muhanda baparitse imodoka nyinshi convoy nyinshi cyane zaribu bahita bansiramo baranjyana mpaka kuri headquarters kimihurura twirirwayo bambaza akanakariya byerekeranye n'itangazamakuru nagiye mvugana naryo mu Rwanda hose bityo rero mbona ko basi ubwoba batinya itangazamakuru kandi itangazamakuru n'indorebwamo ya buri wese ukomeye n'utiriritse rero nimba umuntu atinya indorebwamo y'itangazamakuru ubuyobozi bwiza butagira imbunda butagira abasirikare ariko buvuga rikumvikana aho harimo fagitire ahubwo sinzi n'indu zayishura nimba umuntu atinya itangazamakuru abarimu banjye mpuzamahanga ubwo wazicara ku ntebe y'ishuri bamwigisha aho afite ubwoba ariko nimba bafite ubwoba muganga avura ubwoba narahasesekaye mwarimu mpuzamahanga ndaze mbigishe mbakuremo ubwo bwoba hanyuma twese mu jumwe twige ukuntu twakwihutisha iterambere n'ubumwe muri demokarasi yihuse ubwo bangeze kimihurura twarahiriwe bambaza kana kariya ko byerekeranye n'ibyo nsobanuye haruguraho bambaza ibibazo impapuro 8 ibibazo 28 ndabisobanura neza cyane barabyandika barabiprintinga babisohora mu mashini barabimpa ngenda sinya buri ku rupapuro byose 8 inyuma n'imbere ubwo ni amapaje 10 ni impande 16 izo zose zirangiye bahita bazijyana barazibika banjyana mu modoka bahita banjyana mpaka Remera tugeze ku cyamitsinzi mbona bakase inzira ijya kuri 15 tugeze 15 mbona baherekeze ku gasozi kindera twambuka icyo gisanga ku kiraro kihari mbona berekeze iruguru menya kunangira kukeka ko banjyanye kunyitsira kuri intabumoso bankuye kuri kaburimbo natangazwe no kubona banyerekeze mu kigo ndani batangira kuvugana n'umuganga wari urimo ngo uyu mutangire mu moteri inshinge umuganga aravuga muzamutufatire na karasira imabure nawe mu mutuzanire bisa nkaho babaho urutonde rwabo bagomba gufata no kujya nayo ubwo nanjye aho niho nashingiraga nkavuga namwe nanjye mwantumizeho ku buryo ribi mukeba wanjye yabanzanye birumvikana kuki nimba hari ikibazo cy'uburwayi nari kujyanwayo n'umudamu wanjye first lady nari kujyanwayo n'abana banjye
nari kujyanwayo n'inshuti zanjye, nari kujyanwayo n'abanyamuryango banjye b'abaruda n'abaruda kazi, nari kujyanwayo n'abaturanyi, nari kujyanwayo n'abantu babona ko hari ibyo ndi kugenda nkubita kubita impande nangiza, enda bakavuga yagize ikibazo cyo mu mutwe, ariko ibyo ntibyabayo. Ako niko bita akarengane k'ibihekane, nuko nakakomeze kubivuga kuva kare kose. Iyo bafashe umuntu muzima nka mwarimu mpuzamahanga bakamukora ibyo, bakanjyana aho ngaho, nkuko nabonyeyo abantu ibihumbi n'ibihumbi bihasesekara buri kwezi amezi arindwi mazeyo, mbonye byinshi, nizeyo byinshi, natahuye byinshi, navumbuye byinshi, nubwo ntabavumbukanye ariko narabavumbuye. Bakorerayo ibikorwa byinshi cyane. Ibyo byose rero nimba baramuhoteye hagati aho ndiyo banteraga inshinge buri kwezi, bakantera urushinge kuko bari bazi ko ibinini ntabirya, kubera bazi ko ibyo bankora babinkora ku gahato. N'inshinge babanzaga kumfata ku ngufu bakazintera ku ngufu atari ubushake bwanjye, kuko njye ntacyo nivuzaga, ntacyo nari ndwaye. Nari muzima kuva kare kose, kuva no mu bwana nuko ndemye. Bashaka kumushyiramo uburozi mu mubiri wanjye, banyangize ngo politike yanjye ngo ishyiremo. Ayo niyo magambo bambwiye, ngo politike yanjye ishyiremo. Ubwo nishyiramo abanyarwanda bagahomba umunyapolitike mwiza, abanya East Africa, abanyafurika n'abaturiye isi, ntibyaba ubuhombe bw'ibihekane. Ibyo nibyo bashaka guhombya abantu mbere yuko bampombya. Naho nuko urugendo rwanjye rwagenze. Abaganga mbabaza murantera imfinge mumvura iki, bamfata ku ngufu bantera izo nshinge nge ntabishaka ntabibemerera, kuko nge ntacyo mba ndwaye. Ibyo nk'uko nakabivuze kuva kare kose ko ari akarengane k'ibihekane, nabigaragarize rubanda imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga. Nk'abo babinkoraga mbanze mbabwire nti nta muntu uhohotera umuntu bitazagiraho ingaruka. Nta muntu uzafata umuntu amufunge yibwira ko we atazafungwa. Nagasane Emmanuel wamfunze wari umukuru wa polisi, nawe ari kumurinda ubu ngubu, nawe arimo kubyumva neza, ari kumva akamaro ka gereza bubatse, nabo bazumva uwo mumaro biyubakiye. Ayo makuru nayamenye ndi muri gereza i Ndera, aho bari bamfungiye mu cyumba nakubisemo amezi arindwi, nimwo bandindiraga. Urumva ko nari muri gereza, bantera n'inshinge kugira ngo ntazatoroka cyangwa atagira baza bakankankura, cyangwa atagira baza bakanigira mu mashuka bakampfuka n'ibiringiti bakampeza umwuka. Ibyo byose bwari uburinzi bushinzwe kurinda ibyo. Ako ni akarengane k'ibihekane, tugomba kukarwanya, ahubwo tukagaca kakavaho tukakarandurana n'imizi yako. Kuko ntabwo ako karengane uko nabyita ntabwo ari ibintu byiza, ntabwo ari ibikorwa by'iterambere, ntabwo ari ibikorwa by'ubushakashatsi, ubumenyi n'ikoranabuhanga twazaniye Abanyarwanda, ahubwo tubona ari akarengane barenganyamo abantu. Ako ni akarenganyo gakomeye cyane gakeneye kurwanywa. Bityo rero bakarekeraho kuba bahohotera abantu, kuko nibakomeza guhohotera abantu uwo mutso uzatera imbere. Numara gutera imbere nabo bazahohoterwa, kandi bihereho bihohotere n'abandi bazabahohotere, bizototere mu bana babo
nubuzukuru mubuzukuruza ubuvivi n'ubuvivure usanga u Rwanda mu karere k'ibiyaga bigari muri Afurika no ku isi hose nibo bantu ba mbere bahohoterwa bazajya mu bitangazamakuru aho kubona ibihembo byo gukora neza bajye babona raporo mpuzamahanga zo kugira nabi. Umuryango wanjye nasanze ukomeye cyane kandi so gukomera cyane ukundi ni ukwifata bakikomeza impfubyi iremenya utagira nyirasenge ari isenga ibyo barabikoze barikomeze niyo mpamvu bikomeze barakomera nasanze bakomeye bumvaga ko bashaka kunjyana nabo babasige hano ubundi babateze abisi ari mu buryo bw'ikorana buhanga yakure ngomba gukoresha ikorana buhanga yakure kugira ngo nkore politike nziza nubwo kugenda n'amaguru bubaneye imiburozi mu mubiri nashobora gukora ingendo zinjyana hirya hino mu turere 30 banyarwanda banyarwanda kazi mwese muturiye mu turere 30 mwambonaga buri gihe ubu kuba mutakimbona nuko natewe uburozi mu mubiri nagishobora kwinyagambura ariko nzajya nkoresha yakure kugira ngo nkore imirimo yanjye ya politike mpungeze ibitekerezo byanjye hirya hino ku isi hose isi nyihindure ibe umudugudu umwe kandi umudugudu w'iterambere twifuriza amajyambere n'ubumwe muri demokarasi yihuse n'ikoranabuhanga ubumenyi n'ubushakashatsi kandi byose tubiteze imbere. Mbere na mbere first lady ari kunitaho anyondora n'abana banjye n'abaruda n'abatari abaruda bose bababazwe n'iki gikorwa kandi habaho ingingo y'ijana na 12 n'ijana na 13 ihana ibyo byaha biba byakozwe mu ngingo y'ijana na 12 iyo kuja hohotera uburenganzira bwa kiremwa muntu bityo rero izo ngingo zose yica rubozo muri code penali ya Repubulika y'u Rwanda niza na 13 rihana uwari wese wahohoteye uburenganzira bwa muntu amuhohotera mu buryo buna buriya izo ngingo zose rero zigomba kundengera kuko narahohotewe ndasagarirwa ni kimwe nk'abandi banyarwanda ariko nge kubw'umwe ariko nk'umunyapolitike mwiza w'amahoro wakatangaza wakataraboneka wavuye yo nkatanga na kandidatire yanjye ku mwanya w'umukuru w'igihugu 2017 ntabwo nari kufatwa ntiyo bakajya kuntera izo nshinge kandi ntarwaye atari n'umuryango wanjye na bariya bose nasobanuye haruguru hariya ngo wenda nibo bambonanye ikibazo mukeba wanjye ntabwo ari we wari kujya kumvuza ntabwo bishoboka ibyo nakarengane ibyo ni ikimenyetso kisimusiga iyo code penali igomba kwitaho kubera icyaha ntigisaza igihe n'igihe icyaha bankoreye ibyaha bankoreye uhereye kuri Gasani Manuel ubwo yansimutaga kera bansimusa inshuro esheshatu iyi ni inshuro ya 7 bamuhohotera nkabihorera nk'umunyapolitiki w'amahoro bakankora ibyo bashaka naho ngaho ndamabuye kuko muri baruda tugira abadokiteri batandukanye bagomba kunsuzuma batangiye kunsuzuma ingingo kuri yindi urugingo kurundi kugira ngo barebe n'uburozi na kantite ubwinshi bw'uburozi bansutsemo hanyuma ibyo byose barebe uko babinutilizinga babita intege hanyuma tushobore gutora mitenderi hanyuma dukore politike y'igifute yakatangaza yakataraboneka batigeze banabonaho kuva banavuka nakugeza ubu ni gahunda yo kuguma mu rugo kubera kodi
ko coronavirus bayifatiye ingamba zitarizo kubuza abantu kujya kwihahira kandi batari bo batunge. Icyo ni ikibazo kibangamiye abantu. Bari kugenda bakabigisha kusigama intera, ariko buri muntu agakora, buri muntu amashuri agakomeza kiga mu ishuri bagasigama intera, abana bakiga ntibari guhubuka bafunga amashuri. Icyo cyagoye abana bacu. Twatanze ibihumbi n'ibihumbi agize amafaranga ya minirivare gihembwe ntibakize, kandi ayo mafaranga ntibazayadusubiza. Nimba keretse abana bacu bazasubirayo bakiga batabasabye ayandi. Icyo niba basaba ayandi baraba batugoye cyane. Icyo ni ikintu kimwe nasanze cyarahindutse mu byo bahinduye bihuse kandi bitari ngombwa. Bari kuhita bashiraho gahunda yo kwigisha abana badasurwa no ku mashuri, bakiga ariko igihembwe bakagitobora bakagisoza, hanyuma ubundi buzima bugakomeza, bana bakaza mu rugo. Na gahunda zimaze kunozwa, zaba izo ku mashuri zaba izo mu rugo, bayita comprehensive plan, umugambo urashye uhuza gufata ibuye rimwe ukica inyoni ebyiri icyarimwe, kandi utagize ubutera ibuye. Ariko ba mabuye yose bayateye abanyeshuri n'abarimu. N'insengero urumva bazifunguye uno munsi, ariko ibyo byose ntabwo bizana umutobe, kuko abana batoya ntibasenga. Kandi Yesu Kristo aravuga, abana mwese muze munsange. Ubwo muri Kiliziya hagiyeyo bande? Aho Yesu kandi sinzi nimba nawe yasibye ntiyagiyeyo. Ubwo aho ngaho abana uburenganzira bwabo bavukize. Birumvikana agapfukamunwa barakampaye inza ribu yahise izikazanye. Barakama ndakambara, ariko mbanza kugasuzuma nimba katarimo uburozi. Naje gusanga katarimo uburozi, kandi niyo bwabaho ntibwaruta ubwo bansize mu mubiri. Ubwo bwose ndabwihanganira. Niyo mpamvu rero ako gapfukamunwa nari narabihanuye mbere ko hazabaho gahunda z'impinduka ku isi. Ku isi zahinduka, kuko buri kinyezana, iyo tuvuye mu kinyezana tujya mu kindi hari ibihinduka ku isi, iyo tuvuye mu kinyagihumbi tujya mu kindi hari ibihinduka ku isi. Narababwiye indwara z'ibyorezo zizaza, ni coronavirus n'ibindi, kandi n'ibindi biraza. Nababwiye abategetsi bakomeye n'abantu bakomeye hirya hino ku isi bazapfa. Nabatangariza ibyo bintu. Ibyo nabyo ntibizabatungure. N'ibindi bigiye kuza bikomeye cyane. Ntabwo ushobora gufata umunyapolitike w'amahoro nkanjye ukampohotera. Bigaragaza ko abandi bantawe nikora bose babamariye mu magereza. Gereza ziruzuye, izizwi n'izitazwi. Aho hose uburenganzira bw'abantu bwarahohote, hirya hino barasenyerwa. Muri korona basenyeraga abantu nta kibakanga. N'ibindi bihe na n'ubu bu hirya hino hari aho basenyera abantu. Nimubona n'akaboko kanjye ko gatitira kubera uburozi banteyemo. Ibi byose rero nibikwereka ko uburozi bukaze cyane, urakomeye cyane. Niyo mpamvu tugomba kubwividuzamo bukatuva mu mubiri. Niyo mpamvu tugomba kukomeza tukareba izo gahunda zose bagenda bashyiraho z'agapfukamunwa. Nkuko twagiye tubivuga, n'agapfukamunwa y'abantu batanavuga bareke kuvuga ko ahandi ku isi babwambara babuza abantu kugenda nimugoroba saa mbiri ngo babe bafunze kugeza saa tatu. Kuva saa tatu nta muntu wemerewe kugenda. Ubwo saa yine ayo muntu agiye korona yamufata. Nubwo igitero cya korona kivuka. Bityo rero aho hose nta bushishozi burimo, ahubwo bigisha abantu
bambara udupfukamunwa bagende muri metero runaka ariko activities zikomeze mu masaha 24 iterambere ryihute n'amajyambere n'ubumwe muri demokarasi yihuse twabaruda turaze dukora umuti turaze niyo mpamvu twaze twambaye rasoro tuze rwose twambariye urugamba rukaze kandi mu buryo bwa demokarasi yihuse bw'amahoro kandi busigasira uburenganzira bwa kiremwa muntu n'uburenganzira bwuzuye kandi bwuzuza ubuziranenge bityo rero niyo mpamvu nk'abaruda n'abatari abaruda mwese mufatire aho ngaho kuri urwo ruzitiro tukomeze tukore umuti. Mwanya nabaye mu ishuri nje nabaguwa mbere ku mashuri kandi kindi nashoboraga no kuba na duwaye ku mashuri hirya hino aho nagendaga mba nabaga ndi umuyobozi ngenda nyobora bagenzi banjye n'abarimu nkabayobora mu bikorwa runaka kuko umwarimu kugira ngo abone ingwa mu ishuri nuko mba nabwiye class monitor aha kuri ingwa kugira ngo zigere mu ishuri mwarimu abone kwandika. Ibyo byose nibikorwa nayoboraga ndi head boy ndi umuyobozi mukuru mu mashuri hirya hino bankundiraga ukuri bankundiraga ubwenge ubuhanga n'ubuvanganzo bwanjye ba hafi nje nabaguwa mbere yego ntabuwa mbere byaterwa n'impamvu nshobora kuba ikizamini bakiteguye tutarabyize bigatuma utabuwa mbere ariko kubuwa mbere n'ukubuwa mbere product izavamo nuva mu ishuri uzaba iki uzaba wanyuma uzaba uwa mbere iyo uyu musaruro ndi kwera izi mbuto ziri kwera ndi kwera nizo zikwereka ko ndi uwa mbere na n'ubu ndi uwa mbere nyine. Abarudi icyo nababwira mu turere twose 30 tugize Repubulika y'u Rwanda n'abari mu mahanga mu karere k'ibiyaga bigari ya Afrika n'isi yose n'abatari abaruda nabo bose n'abifuza kwinjira muri ruda ndetse n'abana bato bamaze gufata irangamuntu mwese mwiyizire muri ruda. Ruda ni yanyi zabarengera ibihe byose kuko tuzakuraho imisoro ku butaka gakondo kanani y'abanyarwanda. Abanyarwanda tubasigasirira amazu yabo nta ubuye bakodesha nta ubagira abapangayi ku butaka no ku mazu yabo tubasubiza ibyabo ibyo byose ni imitungo y'abana isigasira abana bakuriramo bikabarinda ubukene na bwacya ariko n'usoreso bwa ubutaka n'amazu abana bazarwara bwacya ibyo bivamo byakabaye bibatunga bizajya bijya mu misoro usanga abana batoya barahazahari bose bajye muri zone kandi muzabibona. Yego urakoze cyane turagushimiye natwe turabasimiye abaruda mwirinde kuza n'uturuda duto tutarafatiranga muntu bahagaze neza n'abaruda muri rusange mu Rwanda East Africa Afrika no ku isi hose bose nasanze bahagaze neza.